mu buzima bwacu umwarimu mu buzima bwacu umwarimu mu buzima bwacu umwarimu mu buzima bwacu mu buzima bwacu umwarimu mu buzima bwacu duharanira kwibaza imiterere y'ejo hazaza hakadutera ubwoba kandi cyane ariko ukwiye kumenya ko hategurwa. Niba ushaka ko abantu runaka ari bo bazayobora imbaga uzite ku rubyaro rwabo ufatirane bakiri bato kandi hakiri kare. Uratekereza cyane uburyo wahera kuri bato ariko biroroshye uzahere ku mwarimu wabo. Zirikana ko inkingi ya mwamba mu iterambere ry'imbaga ari umwarimu. Wabyumva neza wibutse ko umuganga bari kumwe n'umurwayi ari we wizewe mu cyubahiro gikomeye kuko yarengera ubuzima. Abanyamategeko bari kumwe n'abagiranye ibibazo ngo babunge cyangwa babunganire. Ababaji nabo bari ku biti babihindagura babikoramo icyo bifuza, naho abacuzi nabo bari mu byuma babicuramo ibikoresho bitandukanye. Nyamara umwarimu aba ari kumwe n'urubyaro rwacu rwinshi, abana b'abaziranenge. Uyu mwarimu ari kumwe n'abazatuma dukomeza kwibukwa ku isi. Uko umureze niko azakura, ko abanyarwanda babivuga. Kwiga burya ngo ni ukwigana. Impamba rero izafasha uyu mwana muri ubu buzima, inyinshi ayihabwa na mwarimu. Ni icyo ukora kugira ngo uyu mwana azabe inkingi ikomeye y'umuryango mu gihe wowe uzaba uri mu ntege nke cyangwa igihugu kizaba kimukeneye. Ntabwo byaba ari inyungu y'umuryango cyangwa imbaga iyo ari yo yose gutesha agaciro umwarimu. Oya, hafi y'aho umwana wawe ari uramenye ntuzavuge nabi umwarimu we naho umwarimu yaba yakosheje. Uzakora uko ushoboye kose toza umwana wawe kubaha umwarimu, kuko agaciro azaha umwarimu kazatuma mukuraho byinshi bizatuma agira ubuzima bwiza kandi agire n'icyo ahindura mu buzima bwe buzaza n'igihugu cye ndetse n'amahanga. Umwarimu mu buzima bwacu. Umwarimu mu buzima bwacu ni mu buzima bwacu hamwe na Sheikh Omar Suleiman.